Mfite inshuti zanjye ebyiri twazanye, umwe yitwa Patrick, undi yitwa Marcel, ariko bagira ikibazo cyo kubegeya, ntibaherukanaga. Kubegeya murabizi, kudedemanga. Patrick rero yahuye na Marcel, ngiye kumva numva umwe ahamagaye umwe ngo uraho papa, papa, papa Patrick, eh? Ndabasuhuje aho bari hari inyuma, mwihangane ndabavuze nyine. Asiki, eh? Undi nawe ngo uraho mama, mama, mama Marcel. Noneho umwe rero, umwe aterura ibyuma, undi akaririmba muri korale. Ngiye kumva numva Marcel abwiye Patrick ngo nguheruka ngo ugifite ngo agapipi, ngo pinya gato. Ngo none ngo usigaye ufite ngo urupipi pinya runini, eh?